Nchi yetu inaongozwa na wajinga ambao wanakaa Kinshasa, ambao wamekamata nchi ya otage, wameua nchi, kila kitu wamegomoa. Imboni TV turasuje twizera ko umeze neza ahantu hose muri mukundi ibiganiro byacu bitambuka kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yitwa Imboni TV. Mwese tubahaye ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya. Ngewe nitwa Ajabo Marashindi kumwe na Zeruba umeze neza? Marachimeze neza, ndakomeye cyane rwose. N'abantu bacu twizera ko bameze neza. Abantu bo ku Imboni TV turizera ko bari amahoro aho bari hagiye hatandukanye. Yego rwose ko tuza kwicara ahangaha ari uko tuzanye amakuru n'ubundi kandi baba bakeneye. Yego. Zeruba tugiye kubabwira ko hari abakomando cyangwa se abasikare kabuhariwe ba graduated cyangwa se abasikare bashyashya benshi cyane hafi 10,000 bamaze kwinjira mu ihuriro rya SEMA 23. Ni benshi. Ni 7,532. Yego. Uwo mubare ntekereza ko wenda reka tuvuge ko ari hafi 8,000. Ni benshi abantu benshi. Ni benshi abasikare benshi bamaze kwinjizwa mu ihuriro rya SEMA 23. Umugaba mukuru w'izingabo General Stare Makenga yabahaye impanuro zikomeye cyane ababwira ko bagiye ku rugamba, bagiye guhangana ndetse gukomeza gutegura gufatana bagenzi bo guhangana n'umwanzi. Wa mwanzi ninde? Yabahaye ubuhe butumwa bwihariye bukomeye cyane kuko yabahaye impanuro zikomeye cyane. Tugiye kureba muri rusange ibyo mahugurwa bahawe adasanzwe atuma babasirikare bakudasanzwe kuko n'ubundi nabakomando kabuhariwe. Tugiye kureba uko bimeze ibijyanye n'abakomando bashyashya, ibyo babwiwe n'inshingano nshyashya bahawe n'icyo umuyobozi Makenga yababwiye bagiye kuba bamufasha ndetse n'icyo abitezemo muri rusange uko n'aya mahugurwa adasanzwe dore ko babimyitozo adasanzwe. Zeruba dufashe tumenye muri rusange uko byagiye bigenda tugira ngo tubyinjiremo neza. Ya reka wenda tubwira abantu ko kuba aharakozwe iyi graduation ku itariki 8 hari ku cyumweru ibyo wenda ntabwo bikiri inkuru, ahubwo inkuru no kureba ngo abagraduatinze abakomando izi special forces 7,532 baba bagiye gukora iki? Ese barabagumisha mu bigo bya za Rumangabo? Ese baraguma hano za ahangaha bakoreye graduation n'ubundi nyine baguma aho ngaho? Bo bamaze guhabwa inshingano. Igisubizo ni oya, ahubwo abangaba bagomba kugira aho boherezwa mu bice bigiye bitandukanye bagakurwa ahangaha Cyanzu bakoherezwa kuri axe ngiye kugarukaho zikeneye abarwanyi kabuhariwe, ndetse hari n'ibimenyetso bigaragaza ko mu by'ukuri izo axe zitegurirwaho imirwano. Yego. Bo ni kimwe n'ibyo Makenga yarabaganirije. Nabonye muri ibi birori byo ku graduatinga urumva bakoze imyereko, hari abanyuze mu miriro, bamwe bazana yasanzwe y'umuriro, cya gikorwa cyabo cyo kumena amatafari bamenesheje umubiri, bakoresheje umubiri. Hari no nabonye warimenesheje agahanga, nibazaga agahanga k'uyu mutipe iramyitozo bahawe n'umuriro, undi bamukubita ikintu ku kaboko hano gihita kivunika kugira ngo rekane ko ari abasore. Abanza kiriya kintu kiba cyaranaboza ahari ntabwo ari gusa ari abasore ba muntu kubita ikintu hano gihita kicika, ni abasore baba bakomeye. Nuko ni ibyo bikorwa rero batojwe imikino njyarugamba, kungufu ndetse na karate. Ibwo rero ibyo byose ni byagaragaye muri uwo munsi. Sultan Makenga ijambo rikomeye cyane rishobora kuza kuryana mu matwi ya Tshisekedi ni uburyo ngo iki gihugu cya Kongo kiyobowe n'ibicucu. Abo yagateretsemo burya iyo uzanye ngo wajinga mu Giswahili, mu Cyongereza ni stupid, mu Gifaransa les idiots, igihugu kiyobowe n'igicucu. Kuba igihugu kiyobowe n'igicucu nibyo bitumye Makenga ngo agiye yahaye umukoro izi ngabo z'abakomando kubohora Kongo yose. Ubwo yavuze ngo bagenzi banyu bakoze akazi, barwanya urugamba, namwe tubitezeho iki? Nibyo ngende kugarukaho. No kuvuga ngo yabanje kugaragaza ko koko iya Armée révolutionnaire congolaise yaba abatari kuri ligne de front, abari kuri ligne de front bakoze ibikomeye, bashwanyaguje umwanzi. Aravuga ati bazanye
FARDC turakubita babavanga n'abasinzi na mayibobo ngo bahaye izina rya Wazalendo, bahaye intwaro bakazita Wazalendo, turakubita bazana abarundi n'abazungu b'abamerceneri, turakubita abamerceneri baturutse mu bihugu bitandukanye, turabakubita bose, intwaro turazifata. Byumvikane rero ko mwebwe umusanzu wanyu bagenzi banyu kuri ligne de front barabategereje, yego mugiye kubasangayo. Ndabizi neza ko mufite mwahawe imyitozo ikarishye, mugiye kugenda mufatanye n'abandi. Tunaenda kugomboa nchi yote, tunaenda kugomboa raia ewan. Umuturage citoyen wa Kongo, nyine umuturage wa Kongo agomba kubaho ibyishimo. Igihugu ntabwo ari birabice gusa, igihugu cya Kongo cyose. Hanyuma abaturage ba Kongo impunzi aho ziri agiye hatandukanye zirifuza gutaha kandi zigomba kuzataha kubera mwebwe, kubera ibyo muzatanga. Ni mwebwe twiteze ko muzagira umusaruro mu gutuma abantu bose bataha amahoro agahinda. Nibyo ngibyo nibyo Sultani Makenga yagiye agarukaho byinshi cyane. Ariko noneho aravuga ati iki ni igisirikare cyubakitse, ni igisirikare gifite discipline, ni igisirikare cyo kubohora igihugu, ni igisirikare cyo kubohora umuturage. Igihugu cyacu tukagikura mu maboko y'ibigoryi. Igihugu cyose ntabwo ari birabice, ariko hano kandi sino urakumva neza. Urumva igihugu cyose amahirwe menshi gishobora kwisanga mu maboko y'abo bagabo. Nibyo no tukarebera hamwe ngo ko Makenga yavuze ko hari bagenzi babo bari kurwana, bari ku mirongo y'imbere ku rugamba. Yabigarutseho. Bari hehe? Ese ni izihe axe zishobora koherezwa aba bakomando? Kuko nk'ubu aba batipe bigishijwe no kurasa mu buryo budasanzwe, kandi hakoreshejwe no kuvuga ngo munition cyangwa se munition ziri lourde, intwaro ziremereye, yaba z'amaranse rokete, yaba amamitrailleuses zirasa mu ntera ndende gutyo. Hari axe Warikare kugeza ubu ngubu ku munsi w'ejo nibwo hatangiye, nibwo nje nabonye amakuru avuga ko iyi Warikare bari kuranforusa yaba abasirikare ndetse n'intwaro. Intwaro ziri gushyirwayo ntabwo ari intwaro zisanzwe izi ngizi bari basanzwe bakoresha, ni intwaro ubwabo. Mu ntwaro bari bambuye leta ya Kinshasa harimo izo batahise bakoresha kubera ubumenyi buke bw'abazikoresha. Igihugu gishobora gutunga kamwe mu igihugu kiba gitunze intwaro zikomeye. Yego. Ugasanga rero n'abarebere ntabwo muhita mumenya ngo izi ntwaro twazikoresha gute. Hari izo rero byasabye ko bafata imyitozo yabyo ihambaye. Yego. Izo ntwaro ziri mu zoherejwe Warikare. Ntabwo ndi kumena amabanga y'igisirikare cyo kwa Sultani Makenga. Ibi ni ibyagiye hanze. Izi ntwaro ziri mu zoherejwe Warikare. Izi ntwaro ziri mu zo urubyiruko rwitoje kurashisha, rwitoje gukoresha. Niyo mpamvu rero kuba ngo zatangiye ejo hashize no kuwa muri weekend zaratangiye koherezwa kuri axe ya Warikare, ni ikimenyetso simusiga cyuko aba bakomando nabo barimo abagiye koherezwa hariya Warikare. Yego. Urumva? Yego. Indi axe na axe ya Kivu y'Amajyepfo. Yego. Ino misozi ya Runingo, mu bice bya za Ruhinja, hano za Kamanyora, na za Plaine ya Ruzizi, ni ibice Sultani Makenga nyakubahwa General Majoro, kuko burya iyo umwise ngo ni Sultani Emmanuel Makenga iranka rye ntabwo bari sawa. Yego. Iyi axe ngo niyo kwitondera ku rugamba. Iyi axe niyo kwitondera kubera ko hariyo menace ikomeye cyane, hariyo n'imbaraga zikomeye cyane z'FARDC n'abariye bayo.
abantu barabizi neza ibimaze iminsi Wazalendo baherutse kugaba ibitero ariya za Plaine ya Ruzizi. Yego barabarasa amatwi arashyuha kugeza ubwo bamwe basubiye inyuma bakiruka. Izo Wazalendo rero ziba zisekeje. Abari Wazalendo nka 80 bafite imbunda 3 bakazikoresha gute? Abagenda imbere nibo baba bafite imbunda, abandi bakagenda inyuma bavuza induru gusa. Wenda ARC cyangwa se imama 23 yabumva ikagira ngo n'abasirikare bahatari. Yego, iyo babakojejemo umututu rimwe bose abadapfuye abandi basubira inyuma bakiruka. Wabonye ko se ahubwo kandi babikora nyuma banakuramo uniform zabo za gisirikare ageta nk'umuntu ntazo bagira agetajya mu baturage hariya umuntu ageta akubita inyuma y'igihuru ageta yira umuhanda nta kibazo wagira ngo umuturage usanzwe. Marashi nazo bagira nta uniform za gisirikare n'abazifite ni ahandi n'ubwanga abarundi iyo babakubise kunuza ku rugamba bakabemeza Wazalendo ihita ifata uniform y'u Burundi kayambara. FARDC inyinshi ni FARDC baba bacungana nazo, iyo bamaze kubatikura bahita bafata ya uniform ya FARDC bakayambara. Akenshi uzasanga yambaye hasi wenda tenue militaire hejuru civile cyangwa se hejuru tenue militaire hasi civile. Aba rero bose ubwo twari turi kwigarukira kuhagomba koherezwa abasirikare bavuye ku rugamba basije imitozo gisirikare. Ni axe ya Kivu y'Amajyepfo igomba koherezwa abakomando navuga ni kandi benshi. Ariko ngewe ikibazo nagize nibajije bano bantu ko ari benshi, bano basirikare ko ari benshi. Mu by'ukuri nibaje ngo abantu 7532 ntabwo bose ariko bajya ku rugamba. Ni benshi ntabwo bose ariko bajya ku rugamba. Bavahe ese batanga amatangazo ko no leta ivuga ngo dukeneye abasirikare bashya abaturage bakitaba cyangwa nabo barashimutwa nkuko Maribere bashimuta abantu bakabajyana. Oya, ubu twirengagize uburyo kuva Goma yabohorwa hariya Cyanzu na Rumangabo hagiye hajyanwayo urubyiruko rwinshi rwinjiye ku bushake volontairement bafite gahunda yo kubohora Kongo. Yego, ibuka neza kuva mu kwezi kwa gatatu uhere kwezi kwa gatatu kugeza uyu munsi. Yego, abagiye boherezwa hariya za Cyanzu bari urubyiruko rw'abanyekongo binjiye ku bushake. Bamwe bajya za Rumangabo niho hakorewe selection y'abajya gukora ikosi rya special forces n'abasigara bakajya muri infantry nyine bakajya kuba abasirikare basanzwe. Yego, aba ni urubyiruko rwa Kongo. Hari n'abari basanzwe bari mu gisirikare cya Kongo mu byibuke neza bafashwe mateko batsinzwe ku rugamba. Batsindiwe ku rugamba. Hari n'abandi bagiye bayamanika bakizana nabyo hari n'abandi bagiye bava mu gisirikare mu bice bya za Rushuru mu bice bya za hirya Rubero bakaza kurejuwanya ARC Armée Révolutionnaire Congolaise. Aba rero bose ibihumbi ubona 7532 bavuye mu binjiye muri iki gisirikare ku bushake bahera za Rumangabo abandi bajyanwa Cyanzu. Ngo nibe ikindi kibazo cyangize Roba AFC 23 byatekerejwe ko ishobora gufata igihugu cyose ikakibohora cyangwa se igavana ubutegetsi bwa Tshisekedi, ariko bakavuga ngo bishobora kugorana bitewe nuko ifite abasirikare bake. None uyu munsi yagraduatingishije abandi hari n'abandi bari mu myitozo ntabwo tubizi buretse gato Rumangabo ntabwo hajya baburayo. None iri kwerekana ko yasinyije abandi yagraduatingije abandi basirikare bashyashya, irangije bahishingano iravuga ngo mbizeho ubuhanga budasanzwe mufite discipline nyeneye ko abaturage bose ba Kinshasa batuye Kongo bagira umutekano impunzi zigatahuka. Yavuze igihugu cyose tukongeraho ko ubushize na Colonel Nanga nawe yavuze ngo dukeneye noneho niba umutekano uhari dukeneye iterambere ry'abanyekongo bose ntabwo ashyira mu gaciro runaka. Ese ibi byose ntabwo twabihuza nuko haba hari intumbero ngari zo ko babohora igihugu cyose bakagifata gake bikaba ari cyo kintu batagetinzaho. Ubundi petit à petit l'oiseau fait son nid.
ni buhoro buhoro nyine inyoni yubatse icyare ntabwo Kongo mana yanyu muri superficie ifite ubuso ifite ntabwo iki gisirikare cy'ikirebere aricyo guhita kiribera Kongo yose ariko buri munsi baragura wivuga ngo buri munsi kuko ntabwo bararenga Kivu zone wibaze ko muri Grand Nord igizwe na province ya Nord Kivu na Ituri ese muri Ituri ko batari wapi Ituri ntabwo bariyo niyo mpamvu rero ahanga ubundi bo bari bafite intego yuko bazagabanywa ngo na Fleuve Congo iyo Fleuve Congo bavuga Messi uramutse ufashe Fleuve Congo ahiri ukavuga uti iki gice cyose cyo kugaruka mu burasirazuba ngo ni Alliance Fleuve Congo 23 bakigenzura baba bafite igice kinini cyane mu buryo butabaho rero icyambere birasaba ubwinshi bw'ingabo nibyo yego ingabo bari kuzongera ariko urwego ziriho ntabwo ari ingabo zo kuvuga ngo bahise bafata iyi Kongo ese uzi ngo ariko birashoboka ko kugera runaka cyazabaho udafite nibura ingabo 100 utekereza ko ushobora kugira kugufata ibindi bice ukabyongera hano kuri burasirazuba bwa Kongo abafashe bano bantu ariko ntago wize neza umubare w'abantu bafite hakenewe munition hakeneye intwaro sibyo hakeneye tekinoloji yo ku rwego rwo hejuru mu mirwano bakora sibyo izo drone barazishaka sibyo bakeneye intwaro zisumbuyeho kugira ngo babohore iyo Kongo yose biragoranye rero icyari cyo nikigaragara nuko dushobora kubabona baguma mu bice barimo ese wari uzi ko n'igituma akenshi na kenshi bava mu bice bafashe haba harimo nanuzana factory y'abasirikare bakeya nukuvuga ngo ubuke bw'ingabo nabwo bubaburimo ugasanga tugize ingaruka zije nabwo ubu burimo rero ahubwo abangaba icyo bafasha Makenga nukumetriza neza ibice bafite bakabasha no kubigenzura sibyo ku buryo dushobora kuzasanga mu gihe kiri imbere nk'uyu mwaka na nyuma yawo noneho basaba ngo abanyekongo bari mu mahanga batahuke kubera iki bafite ubushobozi bwo kwasira umutekano w'ibice bagenzura silivupure ibice bagenzura umutekano nawo bajya kuhafata kubera ko babashotoye none se urumva niyo mpamvu ndi kubivuga yavuze ngo dukeneye ko abanyekongo bo bari mu mpunzi bose batahuka yongera avuga ngo dukeneye ko ituze ry'abanyekongo ribaho mu by'ukuri ubwo numvaga ko yakavuze ngo abari mu bice runaka cyangwa se abakeneye kuza mu bice twafashe birimo umutekano ni muze ariko ikize muri rusange ngo abanyekongo bose nge numva ko byafashe indi ntera ni abanyekongo bose nese iki gisirikare kirarobanura ntabwo kirobanura niyo mpamvu rero bashyira en general barageneraliza bakavuga umunyekongo wese ntabwo none hari ijambo wavuze ngo igihugu kiyobowe n'abantu ba stupid nyine iri jambo kuri tanga message ibi ngibi byo gutukana niba uvuze ngo igihugu kiyobowe n'abantu b'injiji ntabwo nta message yindi ubwo bujiji hari icyo ushaka kubukoraho nta message yindi nagiye na gito uzigera ubona umuntu muhanganye umusingiza nta yindi message irimo hariya ni ukugaragaza nyine ko igihugu cyapfayonze cyapfapfanye kubera ko kiyobowe nabi ubwo si ukwerekana weakness yuko ari byo bajya gukemura byo ntacyo nyine none se bararwana nyine kubera ko hari ibyo bagomba kujya gukemura bagaragaza ko igihugu kiyobowe nabi bo mu bushobozi bwabo mu bushake bwabo bashobora kuza bagashyira ibintu ku murongo naho nta kindi cyatari ko umuntu muhora muhanganye nta kiza umwifuriza ntacyo wamusingizaho kizima nta nubwo ari uko Kisekedi buriya adafite ibyiza akora birahari ariko mu ruhande rutavuga rumwe nawe agomba kuba abona ko agomba guhora amubona muri weakness agomba guhora amubona muri weakness ntabwo yamubona nk'umuntu uri strong muhora amubonamo bwa bukoroshari bumwe nanga yirwa avuga arababonamo igisirikare cy'ikimayibobo none se mu by'ukuri nuko FARDC yose ari mayibobo oya ntabwo ari uko bimeze
ahubwo nyine nuko bahanganye kandi umukonkira wawe ahora ari umukonkira umuntu mutabyumva kimwe nimuhora mubyumva kimwe nicyo ngicyo kibitera ngayo nguko rero nizo axe nge ntekereza ko agiye kohereza abarwanyi ariko mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kurinda position zabo zegereye nicyo nigiye kubaza turimo dusoza icyo bitezwe ndumva aricyo ngicyo uvuze nicyo ngicyo rwose position z'uwo zabo gukomeza gucunga umutekano w'ibice bafite umutekano wibuke mu minsi ishize baherutse gutangaza ko iyi fizi bagomba kuba boherezayo ingabo zikajya kurinda abanyamurenge hariya muri Minembwe bahora bicwa ndumva ari ibyo ngicyo bakagura ibindi bice bakagura ibice bagenda basunika imbere bari kwagura ingabo nyine ntawamenya nyine dutegereze turebe niba ku rugamba bajyayo bakajya kurwana cyangwa se bari buze kurinda aho bafite honyine ndumva ari ibyo ngibyo reka dusoze Zirba wakoze cyane wamarashi wakoze cyane namwe abana natwe mwakoze cyane buri munsi kubana natwe turabakunda kubana natwe umunsi ku munsi Imana barinde bwa nyacyo birakomeza. God bless. Imboni TV, imboni ya rubanda.